ngiye kubasuza nshuti bakunzi ba Pilot Rwanda aho muhereye mu nshuti zitandukanye z'isi yose, mbifuriza amahoro, imigisha ndetse no guhirwa no guhaha mukaronga mu byo mukora byose. Nk'ibisanzwe ni Pilot Rwanda aho mbambageza amakuru abagiye atandukanye cyane cyane y'imyidagaduro. Niba utarakara subscribe ikare kugira ngo amakuru yose ajye kugeraho gatanu kuri gatanu. Tudatinze rero reka mbagezeho breaking news, amakuru mashya tugezeho kuri Ndimbati ufungiye Madrid cyangwa imageragere nyuma yo gukatirwa iminsi 33 y'agateganyo nyine agahitamanurwa imageragere. Mbibutse ko Ndimbati arwaye, nago turamenya amakuru mashya niba yaba yarakize nk'uko umwunganizi we mu by'amategeko yabitangaje itangazamakuru ubwo Ndimbati cyangwa Jean Bosco Mustafa ubwo yakatirwaga iminsi 33 umwunganira mu by'amategeko yatangaje ko Ndimbati atameze neza arwaye nk'uko yabitangarije itangazamakuru. Igihe cyari kigeze rero gukabahiza Frida Wusi washinje Ndimbati ko yamusambanyije afite imyaka iri munsi y'ubukure, bigatuma uyu mugabo wihore Jean Bosco Mustafa atabwa muri yombi ndetse agahita afungwa igitaraganya. Igihe cyari kigeze kugira ngo uyu mukobwa abone cyangwa atone, abone ko ibyo yakoze nta nyungu bizamugira, ahubwo bizamwicisha inzara n'inzu yishyurwaga na Ndimbati. Ntabona yo kuyishyura ndetse n'aba diaspora yari yizeye ko bazamufasha bitewe n'uko yashutswe nk'uko Ndimbati yabivuze mu rubanza nyina burana ku ifunga n'ifungurwa. Yavuze ko yashutswe n'abantu runaka ndetse Ndimbati akaba ataratinye kuvuga ko mu bamushutse harimo murungisa be wa ICBTV. Igihe rero cyari kigeze kugira ngo atone, abone ko inzara igomba kumwica kandi haracyari kare kuko Ndimbati azaburana, haracyari kare ku buryo bigiye kugaragara ko uyu mukobwa mu by'ukuri yibeshye ibyo yakoze ari we bizagira ingaruka zikomeye cyane. Nubwo na Ndimbati bitamusize ariko nawe nta nyungu n'imwe azabibonamo. Yamaze gutangaza itangazamakuru rero ko agiye gusabira imbabazi Ndimbati kugira ngo abe yarekurwa, no kuvuga ngo umugabo we agiye kumusabira imbabazi arebe ko yaza agakomeza kubafasha nyine leta ikamutegeka ngo arebe ko yabafasha. Nyuma yo kumwaka miliyoni 5 nk'uko Ndimbati yabitangaje atagombaga kubona kumwishyura inzu y'ibihumbi 300 ya buri kwezi, ndetse akamushakira umukozi uzubereye mu bijyanye no kurera abana. Mbibutse ko babyaranye imanga z'abana babiri. Reka rero ndeke kubatindira mbageze inkuru yose uko yakabaye, gusa namwe uko nibagezeho mutanga ibitekerezo twibaza tuti ese koko uyu mwari w'umukobwa ntabwo ari inzara bimuteye, byaba ari iki gitumye yumva ko agiye gusabira Ndimbati imbabazi? Reka mbageze inkuru yose uko yakabaye ubundi dutanga ibitekerezo aho hasi muri comment section down below. Twihuse cyane. Kabahizi Frida Wusi uvuga ko yabyaranye imanga na wihore Jean Bosco Mustafa uzwi muri sinema nyarwanda kandi Ndimbati yatangaje ko yiteguye kumusabira imbabazi agafungurwa. Ndimbati kuri ubu afungiye muri gereza ya Nyarugenge akurikiranweho n'ubushinjacyaha ibyaha birimo gusambanya uyu mwana w'umukobwa no kumuha ibisindisha kugira ngo amusambanye. Nibyaha uyu mugabo ashinjwa gukora mu myaka irenga ibiri ubwo yasambanyaga uyu mukobwa, bivugwa ko yari afite imyaka 17 y'amavuko akamutenda yavutsemo imanga z'abakobwa. Gusa mu minsi yashize ubwo yitaba urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge yavuze ko yamusanze ku muhanda amugura nk'izindi ndaya zose. Kabahizi mu kiganiro aheruka guha rumwe mu mbuga nkoranyambaga zikora hano mu Rwanda yavuze ko nyuma yo gutanga ikirego yumvaga Ndimbati atazafungwa. Yagize ati "Nari nzi ko wenda niba byaranze kugira yaranze kugira icyo yibwira nk'umugabo ko wenda leta yo izakimubwira, ntago nari nzi ko bahita bamufata ngo bamufunge." Uyu mugore yavuze ko kuba Ndimbati afunzwe nta nyunga bifitemo, bityo akaba yiteguye kumusabira imbabazi agafungurwa mu gihe cyose yaba yemeye kumufasha kurera abana babyaranye. Yagize ati "Njye rwose nzamusabira imbabazi mvuge ni Ndimbati naze hanze, ndumva mbyiteguye, none se hari inyungu mbifitemo yaba yafungwa?" Kuba yafungwa, njya mu itangazamakuru nago nashakaga ko afungwa, nashakaga ko amfasha akamindezo z'abana nk'uko
nyine uko mubyumviye uko ari kubisobanura nuko ngo yashaga ngo abone amafaranga nyine kuri Ndimbati dore ko yari yamwase asaga miliyoni 5 nkuko Ndimbati abyivugira Ndimbati kandi aheruka kubwira ukiko kabahizi yahisemo gushaka kumuharabika no kumusiga icyasha nyuma yo gushukwa n'umwe banyamakuru bamwijeje ko azamushakira abaterankunga bo kumuha amafaranga baba diaspora tudatinze rero uwo munyamakuru cyangwa ngo tumuhishe n'ubundi Ndimbati yaramuvuze ubwo yaburanaga yavuze kare mu rugisabwa Isimbi TV ndetse natangaza ko iriya nkuru ijya kujya hanze uwitwa Sabe yamwatse amafaranga miliyoni 2 kugira ngo abatashyira inkuru hanze Ndimbati abonye koko bimuremereye ayo mafaranga atabona aramureka inkuru ayishyira hanze abari byo biza kumuviramo gutabwa muri yombi arafungwa ubu yamaze kumanurwa muri gereza nkuru ya Mageragere yavuze ko yatawe muri yombi asanzwe yita ku bana be ndetse na nyina akamwishyurira inzu yabagamo uyu mugore cyakora cyo yasabye abamutuka bamushinje ubugome no gushaka guharabika Ndimbati kubihagarika kuko ibyo yavuze kwari ukuri cyane ko we n'abana be bari babayeho mu buzima bubi cyane gira ngo iyi nkuru nkuko mubyiyumvira nkuko mugiyumvira uyu mugore wabyaranye Ndimbati abana babiri bimanga nyuma yo gutona nyuma yo kubona ko agiye kwicwa n'inzara nyuma y'ibibazo bikomeye cyane ahuye nabyo amaze gufungisha umugabo wamufashaga muri byose wamwishyuriraga inzu wamuhahiraga nk'uko byakomeje kugenda bitangaza gusibye Ndimbati wabivuze n'abaturanyi bakomeje kugira bavuga mu itangazamakuru ko Ndimbati rwose yajyagaza mu modoka yahashye imiceri kawunga mavuta ibintu byose akaza na kuri urya mugore nyine bari barabyaranye abana babiri ndetse akamwishyurira inzu mbibutse ko uyu mugore kabahizi Frida wose yazanye abana kwa Ndimbati akaba muhereza Ndimbati akabitaho umugore yabona ko ibyo yabonaga kubana atakibona nibwo yaje gufata abana arabatwara abonye rero agomba gukenesha Ndimbati uko ibyo yashakaga byari byanze nibwo yamwatse miliyoni 5 kumwishyura inzu y'ibihumbi 300 ndetse akamushakira umukozi uzubereye mu byo kwita ku bana nyine no kuvuga ngo uzajye umufasha kwita ku bana ibyo nibyo Ndimbati yatangaje ubwo yaburanaga kwifunga n'ifungurwa byaje kugaragara rero ko uyu mwari w'umukobwa nk'uko bamwe nanone bagiye babivuga mu bitangazamakuru bitandukanye barimo umubyeyi witwa Ingabire Marie Makire yatangaje ko afite amakuru yizeye ko uyu mukobwa yongeye yagabanyishije imyaka kugira ngo abashe kuba yafungisha Ndimbati ariko mu byukuri imyaka ye yararyamanye na Ndimbati afite imyaka y'ubukure gusa mu rubanza siko byagenze byaje kugaragara ko uyu mukobwa yarafite imyaka iri munsi y'ubukure Ndimbati baryamana ndetse nibyo byaje gutuma Ndimbati amanurwa imageragere akatirwa iminsi 30 y'agateganyo akaba zaburana noneho urubanza mu mizi tukazabagezaho izi nkuru zose uko zakabaye kabahizi Frida wose we ati Ndimbati natubabarire atahe nzamusabira imbabazi kandi ndabyiteguye ngira ngo murabyumvira ni Pilot Rwanda ndabakura cyane murabagaciro Brista.